ni icyumweru ariko ntanya bice ibitaro byari byose kigaragara ibitaro bita ko ari ibitaro bya Nyarugenge ntagiye wavuga bimaze ku buryo byawe bisenyutse kano kagira vanga bagomba harimo ari kuvuga ngo ariko niba ari inkuru cyangwa se niba ari cyabagiye yo mutubwire niba ngo bavoma amazi ngo bagasangamwe amazira ntoki niba ari bikisimbiza ariko bakavuga yuko biri gusana uhita wibaza ku izi nyubako ziri i Kigali bakuyoberwa niba ibitaro bya Nyarugenge bisa kuriya byubatse kuriya isura yabyo inyuma bigaragara neza kuriya bya bitangiye kugira ikibazo none ahangaha twahita twibaza nanone ku izi nyubako zindi zigiye zihari kuko bitabona na rero niba tuvuga tutari abantu bakora ibintu kugira ngo bahore mu nyubako nka buriya birongera bitwa andi mafaranga yo kongera kubivugurura bya bindi tuvuga tutari amafaranga yagombye kuba ari gukoreshwa n'abaturage bakaba ari kuyarya mu bihe bikomeye cyane cyangwa se mu bihe by'inzara ibintu byagombye kubakwa n'umwenjeniyeri uri karisiyo cyangwa se ubishoboye ntabwo ushobora kumvisha ukuntu ibitaro by'aka kanya bishobora bakora ko ibitaro by'akarere ka Nyarugenge byafunze imiryango by'agateganyo urumva ko nyine murabizi ibitaro bya Nyarugenge birari yakurya nyuma ukamanuka hepfo ni ibitaro bikomeye cyane abona ko ari byiza muri bwo kiriya gihe cya covid nibyo bashyiraga abantu bari covid kiriya gihe ndibuka tujya gusura Karasira bavuga ngo niwe wamujyanye mu bibazo bya covid niho icyo gihe yarari mbo hano baravuga rero ngo hari gukorwa ngo ikindi mu guhashya icyorezo kino ntungwari hari bari kuvuga yuko hari abaganga ndetse n'abaki bari kugeragerezwaho niba ari ibiki ibintu nk'ibyo ngibyo turi buze kubireba kuri muri iki kiganiro cyacu ubundi turebe neza iby'indwara nabyo bari kuvuga abantu nabo bashyiraho komantere bati indwara bihagaze biti byayo indwara bavuga ngo herere wa Faisal noneho batangiye kuvuga bati iyi ndwara ngo yaraturutse mu Bubiligi ari kuvuga ko yaturutse mu Bubiligi ababiligi nizere ko ubu ngubu ibamereye nabi bavuga ko yaturutse hariya mu gihugu cy'Ububiligi kuzanwa n'umuntu waturutse mu Bubiligi hariya araza yanduza ngo niba ari wa Faisal arakongeza amaze gukongeza rwa Faisal biraza uwagiye mu kuvizita n'ibindi bigenda ngo bikubitirana ngo ruhererekane abaganga kumva ko ngo bahahuriye n'ibibazo bikomeye bo turagenda tubigarukaho cyane kuho bihagaze ahangaha abajya batubaza ati aho ngaho bihagaze bite muri karitsiye se wanyu namye bimeze gute hirya no hino bimeze gute ukurikije uko icyorezo kimeze gusa ariko njya mvuga ukurikije uko ubukana iki cyorezo uko bakivuga bona ikintu cyagombye kuba gitinyitse ari ntuza bafashe nko mu bigo by'amashuri yuko gusura abana ngo bitazajya biba byemewe gusura abana ku bigo by'amashuri ariko nanone kibaza ese niba ababyeyi batemerewe kujya gusura abana abaprofeseri babo babigisha baturutse hanze ba bana biga ahubwo basubira muri ba babyeyi kuko ibigo byinshi hano ubona ko mwarabyumvise ko niba abagomba gucumbikirwa niba ngo ari 18 ari 20% bisanze kuvuga ngo abandi bose bari muri egisiterina none ba bandi bo binjira bo ntabwo bazanduza abazabo barimo n'ubundi uko byagenda kose hahariga ari kwifunga intuza zo kujya gusura ababyeyi mbona guhagarika atari cyo kibazo ahubwo ikibazo ba bandi bagenda bahura abana bajya muri egisiterina abaprofeseri bagira gute aba byose byo niba bigenda bihura bo turabigaruka rero reka tubahe ikaze ariko tubanze tutangize ikiganiro cyacu isengesho mwese kandi tumwabwiye ngo mwiri isengesho mujye mutuza twambaze dusaba imana twambaze umubyeyi Bikira Mariya abatagatifu ndetse n'abamarayika barinzi bacu buri wese burya afite marayika murinzi umurinda igihe cyose kandi umuba hafi burya ni nk'umusirikare wawe imana iba yaraguhaye na roho mutagatifu gukomera buriya ntukarebe ngo impamvu wowe n'ibibazo ukagira gutyo ukaburwa cyakomeye roho mutagatifu imana mwana imana data roho mutagatifu ubutatu butagatifu none roho mutagatifu ikaba icyo roreye ari ugukomeza wowe ukabona mwizerwa kujya kupeta imijugujugu vutu bakamwirukansa hirya no hino bakagira gutyo ukabona mwizerwa aracyari mwizerwa kubera iki saint esprit roho mutagatifu ubu kigukomeje baragenda wajya gusitara akwereka iwe haba aho bagutegeye abari bahageze bati nyagasani imana rwose ikamanuka kwa kundi yavuze ati sawuri ndenganyiriza iki imana akumva ijwi rya atari kumenya ati yote muze hano hari ibindi bikomeye birenze mwizerwa ukabona uwo munsi urarenze ararurokotse cyangwa se nundi haje ibindi nuko abantu bagenda barokoka n'ugira ngo ari ibindi ariko nta munabi wacu icyo twifuza nuko abanyarwanda babana mu mahoro kandi ntawe bitabera turi wese twumva twabaho mu mahoro rwose kuko nta kindi bindi bihugu bigiye hari ibihugu bifite amahoro pe aho ubwisanzure habaye iki
kije nta uzikanga ntabwo ubutegetsi buzikanga uko mukanaka yavuze ahubwo buzumva ibyo yavuze ubikemure he nawo batazavuga na papa umva ko agende bakamutera ibikweto Trump uri kwiyamamaza bakamurasa bakamusha cyangwa bakamurasa ubutwi ibuzima bugakomeza n'iki ari ku mutekano yerekana ko ari ibyacizi cyangwa kuko yarasiwaho ngo barasa abantu bose bari aho ngaho ahubwo bakareba ati ninde wabikoze ahubwo ikiba kigomba kurebwa dushaka amahoro kandi azaboneka tu kwa kesa swa nuko rero tuhe Imana icyubahiro ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina ubaye Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nkuko bisanzwe iteka ubaye none iteka ryose amina sinjye kwicuza ibyaha nyagasani ibyana kugira byose ndabyanze kuko binteranya nawe bikadutandukanya ariho nuzwandenge riteka kandi ndabyangira ko byicishe Yesu Kristo umwana wakunda dawe ubinyize sija kubisubira ndashaka kuwawe amina dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nuko gikorwa mu ijuru ifungurire dutunga duhe none tubabare icumuro byacu nkuko natwe tubabare abaducumeho hadutarane mu mitwoshya ahubwo dushyize icyago amina ndakora mu Samariya huzuye muhorana n'Imana twabuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana uragidusabira turi abanyabyaha ko mu gihe tuzapfira amina Mana yacu mubyeyi wacu Mana yaturemye kandi ukadushyira ku isi kubera urukundo rwawe twereka byinshi dukorera aho umuntu ari hose mu ntege nke zacu zose mu buswa bwacu bwose n'ububwa bwacu bwose ntabwo dutinya kubivuga kubera tutari abatagatifu kandi no kubera ko nyagasani imbere yawe tutagaragara neza kubera uyu mubiri n'ibyaha duhoramo niba tuza tugusaba imbabazi kubyo twavuze ibyo twakoze ibyo twatekereje n'ibyo twirengagije gutunganya ari nawe nyagasani tukwereka bari mu kaga bose twese mu isi turi muri aka kaga ari uteza kaga bari mu kaga ndetse n'uwo yagateje akaba ari mu kaga kwa bakora ibibi wagateje niyo mpamvu tugusabye cyane cyane u Rwanda rwacu kugira ngo usakazeho urukundo urukundo nirwo ruzazana amahoro kandi aganje nyagasani Imana abafite urwango bashyira urukundo abafite gukora nabi nyagasani wahe gukora neza abagundiriye iby'abandi cyangwa bifuriza n'abandi ubahe amahoro kandi ubahe gutuza batungane batunganire n'abandi nyagasani rero mwaba tukwerekana mu byo dukora byose iyo dutekereza kugira ngo byose tujye tubigenerwa nawe ufasha abari mu nzu z'imbohe hari abarimo barakoze ibyaha abose ubasanga imitima yawe bari umugorozi mukuru kubagorora abarengana kandi nyagasani nawe ubarenganure wigaragaze nk'Imana kandi n'abakoze ibyaha nyagasani ubahe kwicuza ndetse nyagasani no kugororoka nyabyo ko ari wo bitanga kandi ubababarire ubahe no gustaha tukwereka abari mu buhungiro hari abari mu buhungiro hirya no hino ku isi hari n'abari mu buhungiro mu bihugu byabo babayeho nabi kubera uburyo bunyuranye abo bose turabakweretse nyagasani kugira ngo ututabare kandi utabatabare tukwereke nyagasani abandi bose barwaye hari abarwayi babagira neza n'abarwayi babagira nabi ariko bose nyagasani ubasange urebe ibyiza bakoze urebe n'ibyifuzo byabo kandi dawe utakuzi ari mu burwayi umwigaragarize nyagasani ikibi kimenyetso cyo kwigaragaza kwawe wakumenye nawe uri mu burwayi nawe umukize nyagasani Imana yacu komeza uturengere kandi ufashe buri wese ukennye uhishwe n'inzara abana babuze amafaranga y'ishuri bose turabakuragije dawe ubaye Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nkuko bisanzwe iteka ubaye no mu iteka ryose amina ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nuko rero nyagasani Yezu n'abane namwe hari abo tugera mu isengesho mugahita mwiruka mugahunga mugahunga isengesho isengesho ribohora umutima ntabwo buriya tubayeho ku bwacu tubayeho ku bw'isengesho mu bwizwe nta n'ikintu dushobora gukora nitugikora nyine tukagwamo ubwo nyine niko bizaba byanditswe ariko tugomba gukora icyo Imana yatubwiye kuko niyidugera niyiduha imbaraga tubibwira ati Imana dukore dukore nuko rero twigarukira Nyarugenge nibyo twavugagaho tugaruka tuti si kubera iki nibya bindi hari igihe nigeze kujya mbivuga mu bantu baruba ku muhanda none rero wajya kubona ukabona umuhanda urasadutse gukora muri rehabilitation ntabwo ushobora kwiyumvisha ukuntu biba bitaro bya Nyarugenge none habigize ikibazo hari inzu nka ziriya zo kumuhima nk'iriya inzu yo kwa Kabuga
sindabone nanahunguka aho hari aravuga ngira barayirashe ngo yangano no kugwa ya izo nkabiriya hezo nk'ibyo kwa barubango ari inzu ndibuka amazu yarari ka Kigali munye mwibuke ka Kigali arahari kibo cya gisirikare bajya gusenya ari amazu yarari no kugira ngo bakureho yatafari imwe rya mpunyu wagira ngo ni beto bari guhondagura barazaga bagakubita bakaza na bya byuma bigira bicometse ku mashanyarazi ziranze no kuzisenya byabaye ibibazo bikomeye cyane bari kuhagira haramazo hari yarananiranye avuga ati ese abantu bagiye bari ibiya uko abandi bubakaga nuko ibintu byari byubatse bakavuga bati tubaka ibintu birambye ibintu byo guhora muri rehabilitation cyase guhora abantu basana ntakushobora kumva ngo bitaro byubatswe ejo bundi none ngo bitangiye kugira ikibazo kugeza ubwo bifunga imiryango tugiye kuri impamvu bifunze imiryango ibitaro bya Nyarugenge byafunze imiryango by'agateganyo ni by'agateganyo sibyo ni by'agateganyo ntago ari burundu hano ibitaro by'akarere bya Nyarugenge ryo byafunze imiryango by'agateganyo abarwayi bari babirwariyemo basabwa kujya mu yandi mavuriro kuko muri ibyo bitaro hari imirimo yo kubaka no gusana iri kuhakorerwa itashoboraga gukorwa harimo abarwayi nkuko byemejwe na Minisiteri y'ubuzima gusana ibiki basana muri ibyo bitaro none ahangaka kanya twigarukire CHK cyangwa se CHK CHIB bya bitaro ibitaro bimaze imyaka n'imyaka ko ibyo kubuga babiriye mwari mwumva bira bitaro byafunze imiryango ngo abarwayi babimurira handi kubera ko biri gusanwa urumva atarimo question mark umuvugizi wa Minisiteri y'ubuzima Julien Mahoro ni ingabira kuri uyu wa kabiri ukwakira 2024 yahamirije ikinyamakuru bita igihe iby'aya makuru avuga ko imirimo igiye kwakorerwa ari ugusana ibintu bimwe na bimwe no kongerera ubushobozi sisiteme zihari kuva ko sisiteme zihari rero nta bushobozi zihari ariko tunafite n'ikibazo cya sisiteme baragenda wajya ahantu biza ngo sisiteme ngo zahagise ikibazo izo sisiteme zaranyobeye mwarimuze no ukajya kureba nk'ibyangombwa by'umwana ugasanga umwana bamuhinduye umugabo muri sisiteme kandi ari ntuzo wakoresha ubutaka uri gupimisha ubutaka ngo sisiteme yarabyishe ngo ufite nka metero kare nk'ijana baguha nka 200 cyangwa baguha nka 20 ngo sisiteme ngo wagende ngo dore sisiteme yagize ikibazo sisiteme sinzi aho bazongera basubire mu bitabo niba sisiteme arizo zifite bataramenya kuzikoresha n'ibyo nyankunda kujya ati rero hari imirimo igikorwa yo kubaka no gusana ntabwo rero byakorwa hari abarwayi ariko ni imirimo y'igihe gitoya ntabwo rero navuga neza ngo ni igihe kingana gutya ariko ntabwo ari ukubaka ibintu byinshi ntabwo rero ari ibintu bizasaba igihe kirekire ku buryo nko mu byumweru bibiri cyangwa bitatu bishobora kongera gukora urumva ubundi gukora kiza abafundi benshi itegeko ry'itatu umufundi umwe niba yubaka inzu imwe ushaka amazi 10 urumva mu minsi 10 umufundi umwe azubaka inzu 10 ariko abafundi 10 bazazubaka mu munsi umwe urumva rero n'umunsi umwe byanarangira ni ingabira rero yavuze ko abarwayi bari babiri muri ibyo bitaro bimuriwe mu bindi bitaro n'amavuriro bifite ubushobozi bwo kubitaho no kubaha ubuvuzi babonaga muri ibyo ndetse avuga ko abandi babiganaga nabo bagiriwe inama yo kugana ibindi bisaba rero basanga rero bagiye kwashyira aho bavuga ngo nabicyo buriya bari gutegura ahandi wasaba bari gutegura aho bazashyira kuko urabona kiriya gihe cyantuza cya covid rero bitaro bya Nyarugenge babishyize mu bitaro bimwe wasanga iki cyorezo bari kuvuga nacyo wenda aho bagiye kujya bavuga ngo ati abantu ntabwo bafashwe n'iki cyorezo ya ndwara y'ubuheri yo yari ibagiranye kandi nacyo cyo cyari cyorezo gikomeye ntawamenya ko kihari nabonye ari umubyeyi wari uri gutaka atabaza nawe ariko ni imina abaturanye umubyeyi nawe ngo wagize kiriya cyorezo cya mbere cy'ibiheri abana be ngo basigara mu kaga kuko bamujyanye mu kato nuko ati ntabwo dutegereza ko hari bubemo icyuho muri serivisi z'ubuvuzi bari basanzwe bakura mu bitaro bya Nyarugenge kandi ibyo bitaro nabyo bizongera bigaruke mu gihe gitoya bimaze gutunganywa ibidatunganyije nshatse kuvuga ko bari babishyizemo n'ubundi bitujuje ubuziranenge se kuko natanze urugero CHIB CHIK nta bitaro mu Rwanda ndumva birafunga imiryango ngo bari kubisana niba ari ugusana cyangwa se niba ari ukugira gute ngo ku buryo abarwayi bose bavamo umuvugizi rero wa Minisiteri y'ubuzima yavuze ko ibyo bitaro bishobora gusohora itangazo mu gihe cya vuba bimenyekanisha iby'iki cyemezo noneho rero ibitaro bya Nyarugenge byatangiye gukora mu mwaka w'2020
bisabwe n'abatuye mu murenge wa Nyamirambo no mu bice bituranye nawo. 2020 ibitaro bitararenze imyaka ine nakwine ntiranagera 2020 urumva ni 2020 gutyo 2021 na 2023 ntabwo imyaka ine urumva ntiranashyika hari ibitaro by'imyaka itatu bikaba byikubise hasi. Noneho rero ubwo rero ibi bitaro byatangiraga gukora, umuyobozi bwabyo bwatangaje ko bije kunganira ibya Muhima mu kwita ku buzima bw'umubyeyi n'umwana. Iyi rero ntego yagezweho kuko ubu ngubu biganwa n'ababyeyi barenga 200 baje kubyara mu kwezi ku buri kwezi. Muri serivisi rero z'ibitaro bakira abarwayi bari hagati ya 500 na 700 mu kwezi. Ibitaro 120 ibitaro byatangiranye bikoreshwa mu rugero rwo hejuru kuko akenshi usanga 90% biriho abarwayi. None rero kuba rero ibi bitaro byatwaye miliyari zirindwi n'igice kimwe y'amafaranga y'u Rwanda, mu gihe ubariyemo n'ibikoresho agaciro kabyo kahise kagera kuri miliyari 9.8, ni ukuvuga amafaranga y'u Rwanda gusa. Rero byari biteganyijwe ko imirimo yose igomba gutwara miliyari zisaga 12 z'amafaranga y'u Rwanda, bikubakwa ku butaka bungana na hegitari hafi 2. Byatangiranye rero abakozi 87 bifite inzobere mu kuvura abana, ababyeyi, kubaga indwara zitandukanye n'abandi. Ibi bitaro rero byiyongera ku bya Muhima biha serivisi abaturage barenga 300 ngira ngo dukomeje. Aho rero wasanga abaturage baho bivuriza ku bitaro by'icyitegererezo bya kaminuza bya CHUK. Hano rero ni ibitaro bya hano bya Muhima ukurikije ukuntu yari imeze neza, ariko kumva ngo ibitaro bifunze imiryango ntabwo ibintu nyine ntabwo ibintu washobora kubisobanukirwa neza ngo umenye impamvu ukuntu ibitaro bifunga bitaranamara n'imyaka 5 cyangwa se ine ngo yuzuye. Bavuga rero komantere Safari avuga ati riba avuga ati ahubwo babisenye twahaburiye abacu kandi na serivisi baha abarwayi zirakemangwa. Uyu nguyu avuga ko serivisi baha abarwayi zikemangwa ni ikibazo gihari ngo gihari abakiriye ni benshi, naho nujya kuvuga ikintu ujya ubanza ugereranye. Usha binete avuga ati ni ukuri nibashaka babisenye kuko abaganga baho nabo guhembwa ay'ubusa kuko barambabaje cyane. Bigaragara ngo ikibazo cy'abaganga ni muri commentaire Madrid zombi rero zababajwe bitero muri iki igitekerezo mfite kandi ni cyiza cyane nuko bahashyira ikusanyirizo ry'amatungo kubera muri Kigali umwaka utaha nta muntu uzaba wemerewe kororera mu ngo muri Kigali. Sinzi ibyo avuga. None James aravuga ati batinye Marburg ni Real Madrid iki hano ni commentaire ni nyuma yuko bari bahushijwe ibitero byinshi. Oya sha mwitubeshya amakuru twabatanze kuyama aravuga ngo yaba mwitubeshya ngo amakuru twabatanze kuyamenya. Noyo nguri kubivuga waremwe avuga ati wasanga ari abintu bagiye kwakorera we kumira muvuga menshi mimeza bite nari ni birumvikana cyane. Nje ndi gutekereza ko hagiye kuzajya havurirwa Marburg na Nampox ni ibyiyumviro byanjye kuko nta kintu mbona cyo gusana cyakubaka. Bibaye ari ugusana bikoreze tubyemere ko ari ugusana ko babivuze se ubwo nibyo by'ingenzi bitaro byubatswe ejo bundi se aka kanya bibaye iki? Iyo nyine niba ko babivuze nabi ubundi bagombye kuvugisha ukuri bati ibintu bimeze gutya kuko ntabwo ushobora kwiyumvisha ukuntu ibitaro bitaramara imyaka ine ujya kumva ngo bigiye kongera gusanwa byo kabisa. Aha ngaka kaba ari hatari ndetse nze hari ahantu nari mbonye ariko ikintu wenda aza kugira hari gukorwa iki bitaro bya Muhima reka ndebe ibitaro by'akarere ka Nyarugenge byafunzwe. Hano hari abana ndozi bari na hari umuganga two nanone uvuga mwabonye uvuga kubyerekeranye n'akose n'umuganga n'umwarimu ati turacucitse ubucucike bumeze nabi n'iki kubyerekeranye no nyine avuga ku bucucike bw'abanyeshuri ati ntago umwana yakwiga ngo azamenye ubwenge n'ubu bucucike bungana butya. Hari gukorwa iki mu guhashya iyi ndwara? Noneho rero minisitiri bavuga ko reka ndebe ibintu si birebirira bavuga yuko hano nanone icyo bari kuvuga ngo hari gukorwa iki mu guhashya iki cyorezo cya Marburg kimaze guhitana abantu 11 mu Rwanda n'abavuga ko ari abantu 10. Minisitiri w'ubuzima Dr. Sabe rero Nsanzimana yagaragaje
ishusho rusange ni ku itariki 3 z'ukwa 10 icyorezo kiri mu Rwanda n'umusaruro w'ingamba zashyizweho mu guhangana nacyo ashimangira ko hari icyizere cyo kugihashya vuba icyo kizarangira vuko bigaragara kuko rega ngewe n'ukuntu ngiye mbibona n'ago ari nuza covid yanduraga mu mwuka ariko icyo ngiki nacyo uburyo kica nacyo kikica nabi n'iki bisaba kuba wakoze ku muntu n'ibiki byose niyo kintu turi kwibaza ngiye impita ngaruka ku mashuri ukuntu abanyeshuri bameze mu magereza mu bucucike abanyeshuri n'ubwo ngo ababyeyi ntibazajya basura ariko abanyeshuri bariga registeri ntibarataha yirango yige mukwakivuzeho abenje baratabakaga ukabagahura nababandi urumva mu mabisi n'ubundi ndumva ntago barashyiramo yanero umundano wagenda bikubanaho sinzi nibizingamba ukurikije uko icyorezo kimeze bisaba ngo amatemba buze niyaza gakora ku muntu kugira ngo bigere gute sinzi namwe mujye mushyiraho commentaire mukurikize uko bimeze ndumva bagomye n'ubundi kuba hariho iyo ntera n'ubundi ariko gufunga naho ministeri w'ubuzima na Dr. Nsanzimana sabye yavuze ko nyuma y'icyumweru mu Rwanda hagaragaye virusi ya Marburg hariko gushakishwa abantu bahuye n'abanduye iki cyemezo kandi akaba akiri ikizere ko mu minsi iri imbere kizatangira guhashywa mu ijoro ryo kuwa gatandatu tariki ya 2 kwakira 2024 ministeri w'ubuzima Dr. Nsanzimana yari yatangaje ko ari uruhare rwa buri wese mu guhangana n'iki cyorezo yagize ati rero ni virusi yihuta cyane iyo igeze mu mubiri ikibi cyayo iyo igeze mu mubiri mu masaha make itangira gukwira hose ndetse ikangiza nibiri mu mubiri ministre rero y'ubuzima Sabe Nsanzimana asubiza ku ngamba zishyirwaho n'izindi nzego hagamijwe kwirinda ikwirakwizwa rya Marburg yagize ati kugira ngo utsinde icyorezo nk'iki n'ukuba ufite abo mufatanya barimo abikorera itangazamakuru n'abo hanze igihugu ubu rero ikiri gukorwa no guhuriza hamwe izo mbaraga zose haba mu gushakisha abafite uburwayi bahuye n'iyo virusi abagomba kuvurwa bakavurwa kandi mu buryo bushobora kongera ko hari icyizere cyo ku minsi iri imbere mu Rwanda ruzahashya icyorezo cya Marburg rero ariko icyizere kirahari yuko mu minsi iri imbere tuzatangira gukora uko twagishashya ni ibintu rero bizasaba ubufatanye bwa buri wese Dr. Zabire yavuze ko mu minisiteri yakajije ingamba mu rwego rwo kurinda abakozi abakora kwa muganga kwanduzanya iyi virusi kuri 2020 rero nibwo minisiteri y'ubuzima rero yatangaje ko abarwayi ba mbere bafite icyorezo cy'indwara y'umuriro mwinshi iterwa n'agakoko ka Marburg babonetse mu Rwanda isobanura ko hatangiye ibikorwa byo gushakisha inkomoko y'indwara no kumenya abahuye n'abayanduye hanashyirwaho ingamba zo kwikumira kugeza ubu rero abantu 36 nibo bamaze kwandura iki cyorezo kimaze guhitana abagera kuri 11 mu gihe abandi 25 bari kuvurwa Minisiteri y'ubuzima rero yasabye abaturarwanda bose indwara ya Marburg bimwe ikwirakwizwa no gukorwa mu maraso n'ibindi bimwe byavugaga ariko arahandi twabonye yuko Paul Sana sinumvise ko bagiye gutangira gukingira iyo ndwara ariko nyine nabonye ko iby'inkingo babivuga yuko bishobora kugira no bavuga yuko epidemie Marburg invitera gare centrale de Marburg ini de passage contaminé vene di Rwanda epidemie Marburg gare centrale de Marburg de Hamburg ini de passage contaminé vene di Rwanda eke tuzabirebaho neza ubutaha ariko ikigaragara nuko bavuga bati twafashe ntuza twafashe ingamba cyangwa se ingamba bakwita ko ari ingamba bavuga ko zikokaye umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'ubuzima Ivan Buta yatangaje ko reka ndebe icyo hano bavuga noneho batangaje ku byerekeranye n'iyi ndwara u Rwanda rugiye gutangira gutera inkingo cyangwa se gutera izi nkingo u Rwanda rugiye gutangira igerageza ryo gukingira no kuvura Marburg no kugira rero ngo ni ukugerageza urumva ko ari ukugerageza nyine niba bari bafite urukingo hano mbere bavuga ko nta rukingo nta muti ariko ngo bagiye Minisiteri y'ubuzima yatangaje ko u Rwanda rugiye gutangira igerageza ryo gukingira no kuvura abantu icyorezo
cy'indwara y'umuriro mwinshi iterwa na virusi ya Marburg. Ariko si virusi umva yaturutse mu mahanga. Abanyamahanga ubu numva yagombye kubera yabarangije. Kuko urumva ko iri mu Rwanda gusa. Abantu yaturutse bimeze bite? Ubiri kuvugwa mu Rwanda ko ariho bikomeye cyane. Umuntu ayikuyongiye nta bandi biyo ngiyo. Minisiteri y'ubuzima rigaragaza ko abanduye icyorezo cya Marburg mu Rwanda. 24 iyo twabivuze kuri wa kabiri ukwakira. Ariko ngo 36 arimo barindwi bashya muri abo. Baracyitabwaho n'abaganga kuva icyorezo cyagera mu Rwanda tariki ya Nzeri hamaze gupfa abantu 11 bacyanduye barimo umwe wapfuye kuri wa kabiri ukwakira. Umunyamabanga wa leta ro ministeri y'ubuzima Dr. Ayan Ivan Butera yatangaje ko abantu 110 bahuye n'abanduye iki cyorezo bari gukurikiranwa kugira ngo bapimwe. Mu bapimwe rero ibipimo by'ibanze byagaragaje ko batanduye iki cyorezo, hakaba hategerejwe icyo ibipimo byisumbuyeho bizerekana. Ikigo cy'igihugu rero gishinzwe ubuzima RBS gisobanura ko muri rusange kugeza ubu nta buvuzi bwihariye cyangwa urukingo byari byaboneka. Icyakora igeragezwa ry'imiti n'inkingo rikaba rigeze ku rwego rushimije. Ingeragezwa urumva ko ari kugeragezwa, bazaza bayibageragereza bahari sinzi. Iyo bavuze kugerageza ni ukuvuga ko niba nta rukingo naki hagomba kuzareba ati ese aba bantu nitubageragerezaho tukabona badafashwe nayo ntibizakomeza ku buryo ahandi za nkingo zizaba zemewe. Ariko numva igeragezwa kera nteruka tukiga biyoloji na shimi bavuga ko bageragereza ku bisimba cyangwa se kuki kugira ngo ubone urukingo nyarwo rufata. Iki kigo rero gisobanura ko igikorwa ubu ari ugutanga ubuvuzi bworoshya ibimenyetso kandi iyo butanzwe hakiri kare bwongera amahirwe yo gukira. Dr. Butera yatangaje ko mu Rwanda hagiye gutangira igeragezwa ryo gukingira abantu no kubavura hagamijwe kurinda ubuzima bw'abafite ibyago byinshi byo kwandura iki cyorezo. Dr. Butera yagize ati rero turi hafi gutangira igerageza ryo gukingira no kuvura kugira ngo turinde abantu afite ibyago byinshi. Mu kiganiro yagiranye n'igihe Minisiteri w'Ubuzima Dr. Sabinsabimana Nsanzimana yavuze ko gukingira bishobora gutangira mu byumweru bibiri biri imbere bigahera ku bantu basanzwe bari kwa muganga. Ati rero nibyo turateganya vuba muri iyi minsi, bishobora kuba bitari burenge n'ibyumweru nibyo byumweru, ariko ntabwo itariki nyakuri turayinoza neza. Inkingo n'imiti bizifashishwa ni ibiri mu cyiciro cya nyuma cy'ubushakashatsi busanzwe bukorwa ku miti. Ndetse Dr. Nzabirebe yavuze ko bari gukorana bya hafi n'ishami ry'umuryango w'abibumbye rita ku OMS. Uri inkingo zaje bagiye kuzi umva atari inkingo ziri mu cyiciro cya nyuma cy'ubushakashatsi, ariko hari n'imiti yakozwe igamije guhangana n'iyi virusi itaragera ku isoko. Itaragera ku isoko niba ari isoko niba ari byakozweho na OMS kugira ngo byihutishwe. Urumva OMS nigiye kuzana inkingo zo kugerageza nyine kuko ngo zigeze ku cyiciro cya nyuma. None rero kugeza ubu ntiharamenyekana aho iyi virusi yageze, aho yageze mu Rwanda iturutse. Ariko bavuga ko gusa Dr. avuga ko bakiri gukora ubushakashatsi ngo bimenyekane. Kandi narabonye ku kinyamakuru n'umuryango rabare bavuga ngo yaturutse ngo mu Bubiligi. Yatanze rero ihumure ko aho virusi yaturutse ntihamenyekana abaturarwanda bazabimenyeshwa. Abafite rero ibyago byinshi byo kwandura iki cyorezo ni abakozi bo kwa muganga, abagira aho bahurira n'umubiri wishwe na Marburg mu gihe cyo gushyingura, cyangwa abafite aho bahurira n'umuntu warwaye Marburg kandi wagaragaje ibimenyetso. Ibimenyetso by'ibanze bya Marburg bisa n'iby'izindi ndwara nka malaria, typhoid, mugiga n'izindi ndwara zitera umuriro mwinshi. Ibyo rero ni umuriro mwinshi, kubabara umutwe mu buryo bukabije, imikaya, umunaniro, kuruka no gucibwa. Ubwo malaria izajya yica abantu bagire ngo virusi ya Marburg rero yandura binyuze mu gukora ku matembabuzi cyangwa amaraso y'umuntu uyirwaye, cyangwa se binyuze mu gukora ku bintu n'ahantu ayo matembabuzi yageze. RBS isobanura ko umuntu wanduye Marburg ariko akaba ataragaragaza ibimenyetso aba adafite ibyago byinshi byo kwanduza abandi. Nicyo rero ahangaha bari kuvuga, ngira ngo rero ibi byo iyi virusi ifite niba yandura gutya ku mabanki akoreho kuri ya karamu asigaho ntuza
asigaho byanze bikunze icyuya cye n'iki byose ko yakozeho uko bizagenda kose azageraho nubwo nk'uko ibintu bimeze amafaranga wakira muhererekanya mu ntoki nabyo biraza gutyo urumva ko uretse imana nyine hari uburyo bwinshi bwo kugira ariko iby'iyi virusi ngira ngo ukurikije ubukana bwayo ifite yabimaze kugarika ingogo umugani ariko tuvuge wenda ko ari imana irinda abanyarwanda nta wamenya wirebera abagabo ntihumbye reka twakwiyita imbwa turi abantu b'abagabo nuko rero ndumva ubuzima buhagaze kuri sitasiyo ya gari ya moshi ya mujyi wa Hamburg mu Budage nyuma yaho abagenzi babiri bari bavuye mu Rwanda binjiraga muri uwo mujyi bagakekwa ko baba banduye indwara ya Marburg cyane ko umwe yakoraga ku bitaro byayivuzwe yabagegera bahita bamucakira bavuga ko abantu babiri bavuye mu Rwanda baciye igikuba mu Budage niko deka dusoreze kuri iyi nkuru ndabona ari inkuru nayo n'abanyarwanda urumva ko bageze mu Budage bagahita bafunga batereka reka mugende mutadutera musubize iyo ndwara zanyu tutazi iyo zaturutse baba bazi kurinda abaturage babo cyane mu Budage ntabwo bapfa kubinjirira uko wiboneye abadage n'abadage nyine n'abahatari abade kugira ngo batazabagerageza inkingo dusoreze kuri inkuru tukikwindwara turavuga ko ubuzima bwahagaze kuri sitasiyo ya gari ya moshi mu mujyi wa Hamburg mu majyaruguru y'Ubudage nyuma y'aho abagenzi babiri bari bavuye mu Rwanda binjiraga muri uwo mujyi bigakekwa ko baba banduye Marburg cyane ko umwe yakoraga mu bitaro bayivuzeho abarwayi abo rero bantu babiri umugabo n'umukobwa umugabo n'umukobwa w'umukunzi we n'umukobwa w'umukunzi umwe rero yari afite ibimenyetso by'inkorora ubwo bari muri gari ya moshi ibavanye mu mujyi wa Frankfurt polisi rero yavuze ko abo bantu bari bavuye mu Rwanda aho bagize uruhare mu bikorwa byo gutanga ubuvuzi ku muntu wari wagaragayeho icyorezo bivugwa ko uwo mugabo wari muri urwo rugendo ashobora kuba ari umunyeshuri wiga ubuganga gusa ngo nta bimenyetso by'umuriro yari afite rero abo bantu babiri bageze Frankfurt mu gitondo cyo ku wa gatatu baturutse mu Rwanda bajyanwa na polisi rero mu bitaro barapimwa bivugwa ko ari bo bamenyesheje inzego z'umutekano nyuma yo kumva batameze neza hano rero urumva ko hari abantu banjye kuri umudugudu yatawe muri yombi akekaho ibyaha bya jenoside aha ni Nyanza tariki ya 3 z'ukwa 10 ngo ni umukuru w'umudugudu yatawe muri yombi akekaho ibyaha bya jenoside Nyamasheke afite impungenge z'ibimasa byinshi biruta inka zikamwa bazabirya mbo ndumva rero reka dusoze nibyo ngibyo byari biri kuvugwa hano n'amakuru yari kuvugwa hano cyangwa se ari kugaragara hano hirya no hino mu Rwanda kwa tuvuze ku iyo ndwara ko abantu bahagaze ariko bavuga yuko Kamonyi mu murenge wa Warunda polisi yishirashe umwe mu bagizi ba nabi bimaze iminsi bitera umutekano muke mu murenge wa Mangamba polisi ivuga ko uyu yishwe yabanje kongo kugerageje ntago bingi byaherukaga hano rero n'ubwa mbere abanyarwanda ari bavuze bati murasa abantu cyangwa se ubona urabona ko abaturage bose abantu bari barakuzengurutse abantu bashoboye bambuka Uganda bakazanayo nk'utwambaro cyangwa bakazanayo nk'agahunga
hakwamye bakagufatanye bakagufungana nje baramfunze bamfunze ukabiri burebe gatuma tugira imibereho mibi tukambuka ubwo niyo mpamvu rero ubukene bwadufasha tukavuga tuti reka tuje turajiri inyuma mu Buganda bo abapolisi baragiye n'abasi ahora ni mu Rwanda abaturage nabo bavuga bati turagi Buganda kubera ko ari ubuzima naho tujya kubona dukura ubuzima nyine abantu baragenda bagakomeza nyine ba bakinjira bagakomeza n'ibiki byose bati none ubuzima bugakomeza nuko rero twa twaseze ariko reka tubashimire uburyo mukomeje gukurikira ibiganiro byacu reka byutse aho dukurikira soze ikiganiro ukora subscribe ndetse ukore na share ku biganiro byacu n'abandi bose bagende bibageraho Imana ibarinde rero mwizere basiye ba president pese imbere akurikira mu Rwanda ikiganiro nakagaruka mugira ibihe byiza cha turabakunda cyane.